Yesu ashimwe bene data nongeye kubaha ikaze nanone turakomeje n'igitabo cyo kubara tugeze ku gice cya 9 andi mategeko ya Pasika. Uwiteka abwirira Mose mu butayu bwa Sinayi mu kwezi kwa mbere ko mu mwaka wa 2 uhereye aho baviriye mu gihugu cya Egiputa ati kandi Abisirayeli baziririze Pasika mu gihe cyayo cyategetswe umunsi wa 14 w'uku kwezi nimugoroba abariho muzayiziririza nk'uko igihe cyayo cyategetswe muzayiziririze mukurikiza amategeko yayo yose n'imigenzo yayo mwabwirijwe yose. Mose abwira Abisirayeli ngo baziririze Pasika. Bayiziririza mu kwezi kwa mbere ku munsi wa 14 nimugoroba bari mu butayu bwa Sinayi uko Uwiteka yategetse Mose kose abari kwa Abisirayeli bagenza. Hariho abantu bahumanijwe n'intumbi y'umuntu ntibabasha kuziririza Pasika kuri uwo munsi. Baza imbere ya Mose na Aroni kuri uwo munsi baramubwira bati twahumanijwe n'intumbi y'umuntu ariko byatuburiza iki gutambira Uwiteka igitambo mu gihe cyacyo cyategetswe hamwe n'Abisirayeli bandi. Mose arabasubiza ati nimube muretse mbanze numve icyo Uwiteka ari butegeke ibyanyu. Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli uti nihagira umuntu muri mwe cyangwa mu rubyaro rwanyu uhumanywa n'intumbi cyangwa uri mu rugendo rwa kure nubwo bimeze bityo aziririze Uwiteka Pasika. Mu kwezi kwa 2 ku munsi wa 14 nimugoroba abariho bayiziririza bayirisha imitsima itasembuwe n'imboga zisharira. He kugira inyama zayo baraza ngo zigeze mu gitondo kandi he kugira igufa bavuna uko itegeko rya Pasika ryose riri abariko bayiziririza. Ariko umuntu udahumanye kandi ntabe mu rugendo akareka kuziririza Pasika azacibwe mu bwoko bwe kuko atatambiye Uwiteka icyo gitambo mu gihe cyacyo cyategetswe uwo muntu azagibwaho n'icyaha cye. Kandi umunyamahanga nasukira muri mwe agashaka kuziririza Uwiteka Pasika akurikiza itegeko rya Pasika n'imigenzo yayo yabwirijwe umunyamahanga nakavukire muzabasangize itegeko. Umurongo wa 15 ku gice cya 9 inkingi y'igicu yayoboraga Abisirayeli mu rugendo rwabo. Umunsi ubuturo bwera bwashinzwe cya gicu gitwikira ubwo buturo ari bwo hema rw'ibihamya kandi nimugoroba kiba ku buturo gisa n'umuriro kigeza mu gitondo. Uko niko byabaga iminsi yose. Cya gicu cyarabatwikiraga nijoro kigasa n'umuriro. Kandi uko icyo gicu cyaterurwaga kuri iryo hema Abisirayeli babonaga kugenda kandi aho cyahagararaga akaba ariho Abisirayeli babamba amahema. Itegeko ry'Uwiteka nibyo ryahagurutsaga Abisirayeli kandi akaba ari byo ribabambisha amahema. Igihe cyose icyo gicu cyamaraga ku buturo bwera bakimaraga aho babambye amahema. Iyo icyo gicu cyamaraga iminsi myinshi ku buturo Abisirayeli bitonderaga icyo Uwiteka yabihanangirije ntibagende. Ubundi icyo gicu cyamaraga iminsi mike ku buturo maze itegeko ry'Uwiteka rikabagumisha aho babambye amahema akaba ari byo ribahagurutsa. Ubundi cyabugumagaho gihereye nimugoroba kikageza mu gitondo. Cyabuterurwaho mu gitondo bagahaguruka cyangwa cyabwirirwaho kikaburaraho maze kikabuterurwaho bagahaguruka. Naho yaba iminsi 2 cyangwa ukwezi cyangwa umwaka iyo icyo gicu cyatsindaga ku buturo bwera kikabugumaho Abisirayeli bagumagaho babambye amahema ntibagende maze cyabuterurwaho bagahaguruka bakagenda. Itegeko ry'Uwiteka niryo ryabambishaga amahema kandi akaba ari ryo ribahagurutsa. Bitonderaga ibyo Uwiteka yabihanangirije uko Uwiteka yabategekeye mu kanwa ka Mose. Igice cya 10 amakondera y'ifeza. Uwiteka abwira Mose ati rema amakondera 2 mu ifeza icuzwe uyareme mu ifeza icuzwe akubere ayo guhamagaza iteraniro n'ayo guhagurutsa ibyiciro by'amahema. Uko bazayavuza iteraniro ryose rijye riguteraniraho ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Nibavuza rimwe risa babatware abakuru b'ibihumbi by'Abisirayeli bajye baguteraniraho. Kandi nimuvuza ijwi rirenga ibyiciro byo mu ruhande rw'iburasirazuba bijye bihaguruka. Nimwongera kuvuza ijwi rirenga ibyiciro byo mu ruhande rw'ikusi bijye bihaguruka. Ijwi rirenga bajye barivugiriza kubahagurutsa. Ariko nimushaka guteranya iteraniro mujye
mujye muvuza ayo makondera ariko ntimukayavuze ijwi rirenga rirandaza. Bene Aroni abatambyi bajye bavuza ayo makondera, bibabere itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose. Kandi nimutabara mu gihugu cyanyu gutera ababisha babagirira nabi, muzajye muvuza ayo makondera ijwi rirenga rirandaza. Nuko muzibukwa n'Uwiteka Imana yanyu, mukizwa ababisha banyu. Kandi mu gihe cy'umunezero wanyu no mu minsi mikuru yanyu no mu mboneko z'amezi yanyu, mujye muvuza ayo makondera mu itamba ry'ibitambo byanyu, kuko muri amahoro. Nuko azababera urwibutso rubibukisha imbere y'Imana yanyu. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Umurongo wa 11 ku gice cya 10. Abisirayeli bakurikira igicu. Mu mwaka wa kabiri mu kwezi kwa kabiri, ku munsi wako wa 20, cya gicu giterwa ku buturo bw'ibihamya. Abisirayeli barahaguruka bava mu butayu bwa Sinayi bakurikije ibyo bari bategetswe by'urugendo. Icyo gicu gihagarara mu butayu bwa Parani. Uko niko guhaguruka kwabo kwa mbere. Bagenda uko bategekewe n'Uwiteka mu kanwa ka Mose. Habanza guhaguruka ibendera ry'icyiciro cy'Abayuda nk'uko imitwe yabo iri. Umutware w'umutwe w'Abayuda yari Nahashoni mwene Aminadabu. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Abisakari yari Netaneli mwene Suwadi. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Abazebuluni yari Eliabu mwene Heroni. Ubuturo bwera burashingurwa, Abagerushoni n'Abamerari bagenda baburemerewe. Ibendera ry'icyiciro cy'Abarubeni rihaguruka nk'uko imitwe yabo iri. Umutware w'umutwe w'Abarubeni yari Elisuri mwene Shedewudi. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Abasimeyoni yari Shelumiyeli mwene Surishadayi. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Abagadi yari Eliasafu mwene Deweli. Abakohati bahaguruka baremerewe ibyahera, basanga ubuturo bamaze kubushinga. Ibendera ry'icyiciro cy'aba Efurayimu rihaguruka nk'uko imitwe yabo iri. Umutware w'umutwe wa Efurayimu yari Elishama mwene Amihudi. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Abamanase yari Gamaliyeli mwene Pedasuri. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Ababenyamini yari Abidani mwene Gideyoni. Ibendera ry'icyiciro cy'Abadani riba ari ryo risezera ibyiciro byose. Rihaguruka nk'uko imitwe yabo iri. Umutware w'umutwe w'Abadani yari Ahiyezeri mwene Amishadayi. Umutware w'umutwe w'umuryango w'Abasheri yari Pagiyeli mwene Okirani. Umutware w'umutwe w'Abanafutali yari Ahira mwene Enani. Uko abariko Abisirayeli bakurikirana mu rugendo nk'uko imitwe yabo iri, uko abariko bahaguruka. Umurongo wa 29 ku gice cya 10. Mose asaba muramu we kujyana nabo. Mose abwira Hobabu mwene Reweli Umumidiyani, sebukwe wa Mose ati, turajya mu gihugu Uwiteka yatubwiye ko azaduha. Ngwino tujyane tukugirire ibyiza, kuko Uwiteka yasezeranyije kugirira Abisirayeli neza. Aramusubiza ati, ntituri bujyane, ahubwo ndasubira mu gihugu cyacu muri bene wacu. Aramubwira ati, ndakwinginze widusiga, kuko uzi yuko tugiye kujya tubamba amahema mu butayu, nawe uzaba amaso yacu. Kandi nujyana natwe, ibyo uzi Uwiteka azatugirira, natwe tuzabikugirira. Barahaguruka bava ku musozi w'Uwiteka, bagenda urugendo rw'iminsi 3. Isanduku y'isezerano ry'Uwiteka ibajya imbere. Igenda urugendo rw'iminsi 3, ibashakira aho gusibira. Cya gicu cy'Uwiteka cyabaga hejuru yabo ku manywa, iyo bahagurukaga bakabambura. Uko iyo sanduku yahagurukaga, Mose aravugaga ati, Uwiteka haguruka, ababisha bawe batatane, abanzi bawe baguhunge. Yahagarara akavuga ati, Uwiteka garukira inzovu z'ibihumbi by'Abisirayeli. Igice cya 11. Abisirayeli baritotomba, umuriro w'Uwiteka wicamo benshi. Ubwo bwoko buritotomba. Uwiteka yumva ko ari bibi, abyumvise uburakari bwe burakongezwa. Umuriro w'Uwiteka wicana muri bo, ukongora abo ku iherezo ry'amagando yabo. Ukongora abo ku iherezo ry'amagando yabo. Abantu batakira Mose, asenga Uwiteka, uwo muriro urazima. Aho hantu bahita Tabera, kuko umuriro w'Uwiteka wicanye muri bo. Umurongo wa 4. Abisirayeli banga manu basaba Mose inyama bariganyira.
abanyamahanga y'ikivange bari hagati y'Abisiraheli batangira kwifuza. Abisiraheli nabo bongera kurira, baravuga bati, ninde uzaduha inyama zo kurya? Twibutse ya mafi twariraga ubusa tukiri muri Egiputa, n'amadegede n'amapapayi n'ubutunguru bw'ibibati n'ubutunguru bw'ibijumba n'udutungurucumu, ariko none turumye, ntacyo dufite, nta kindi tureba kitari manu. Manu iyo yasaga n'utubuto tw'ibyatsi byitwa gadi, ishusho yayo yasaga n'iy'ubushishi buva ku giti bwitwa budora. Abantu barazereraga bakayiteranya, bakayisya cyangwa bakayisekura, bakayiteka mu nkono, bakayihindura udutsima. Kuryoha kwayo kwari nk'udutsima twavuganywe n'amavuta ya elayo. Ikime nijoro cyatonda aho babambye amahema, manu igatondana nacyo. Mose yumva abantu barira, umuntu wese arirana n'inzu ye, barira mu miryango y'amahema yabo. Uburakari bw'Uwiteka bukongezwa cyane, bibabaza Mose. Mose abwira Uwiteka ati, niki gituma ugirira nabi umugaragu wawe? Niki kikumbujije kukugiriraho umugisha, ukanyikoreza aba bantu bose ho umutwaro? Nasamye inda y'ubu bwoko bwose se? Nasamye inda y'ubu bwoko bwose se? N'igihe wababyaye ko untegeka kubaterura, nkabatengamira mu gituza, nk'uko umurezi w'umugabo atengamatira umwana wonka, nkabajyana mu gihugu wasezeranyije basekuruza? Nakurahe inyama zo kugaburira ubu bwoko bwose ko banzirira imbere bati, duha inyama tuzirye? Sinabasha guheka ubu bwoko bwose jyenyine, kuko buremereye simbushobore. Niba ungenza utyo, ndakwinginze nyica mveho. Niba nkugiriyeho umugisha, ne kubona ibyago byanjye. Umurongo wa 16 ku gice cya 12 cya 11. Uwiteka aha Mose abafasha 70. Uwiteka abwira Mose ati, nteraniriza abagabo 70 bo mu bakuru b'Abisiraheli, abo uzi ko ari abakuru b'abantu koko n'abatware babo. Ubazane ku ihema ry'ibonaniro, bahagararaneho nawe, nanjye ndi bumanuke mvuganireho nawe. Nende ku mwuka ukuriho mubashireho, nabo bazajya bahekana nawe uwo mutwaro w'abantu, we kuwuheka wenyine. Kandi bwira abantu uti, mwiyereze umunsi w'ejo, kandi muzarya inyama, kuko muririye mu matwi y'Uwiteka mukavuga muti, ninde uzaduha inyama zo kurya, ko twari tumereye neza muri Egiputa? Nicyo gitumye Uwiteka azabaha inyama mukazirya. Ntimuzazirya umunsi umwe cyangwa 2 cyangwa 5 cyangwa 10 cyangwa 20, ahubwo muzazirya ukwezi kose, mugeze aho zibatungukira mu mazuru zikababihira, kuko mwanzi Uwiteka uri muri mwe, mukamuririra imbere muti, twaviriye iki muri Egiputa? Mose aramusubiza ati, ubwoko ndi hagati ni abagabo bigenza 6,000. Umva ko uvuze uti, nzabaha inyama bazirya ukwezi kose. Bazababagira imikumbi n'amashyo byo kubahaza, cyangwa amafi yo mu nyanja yose azabateranirizwa yo kubahaza? Uwiteka abwira Mose ati, mbese amaboko y'Uwiteka abaye magufi? None urareba yuko ijambo ryanjye rigusohorera cyangwa ritagusohorera. Umurongo wa 24 igice cya 11. Abafasha ba Mose barahanura, yanga kugira ishyari. Mose arasohoka abwira abantu ayo magambo y'Uwiteka, kandi ateranya abagabo 70 bo mu bakuru b'abantu, abagotesha ihema ryera. Uwiteka amanukira muri cya gicu, avugana nawe, yenda ku mwuka umuriho, amushyira kuri abo bakuru uko ari 70. Nuko umwuka abaguyeho, barahanura bagarukiriza aho. Maze mu ngando zabo hasigara abagabo 2, umwe yitwa Eludadi, undi yitwa Medadi. Umwuka abagwaho, kandi bari mu mubare w'abanditswe, ariko batavuye aho ngo bajye ku ihema ryera, bahanuriraho mu ngando. Umuhungu w'umusore agenda yiruka abwira Mose ati, Eludadi na Medadi barahanurira mu ngando. Yosuwa mwene Nuni wari umufasha wa Mose uhereye mu busore bwe, aramubwira ati, databuja Mose, babuze. Mose aramubaza ati, n'igihe urwaniye ishyaka?
icyama b'ubwoko bw'Uwiteka bose bakaba abahanuzi. Uwiteka akabashyiraho umwuka we. Mose asubirana mu ngando n'abakuru b'Abisiraheli. Umurongo wa 31 ku gice cya 11 avuga ngo Abisiraheli bahabwa inyama bahanwa. Umuyaga uturuka ku Uwiteka uzana inturumbutsi zivuye ku nyanja, uzigusha aho babambye amahema n'impande zose, zigeza aho umuntu yagenda urugendo rw'umunsi umwe, ikirundo cyazo kireshya n'intambwe enye z'intoki. Abantu barahaguruka biriza uwo munsi bazitoragura bakesha ijoro. Biriza n'undi munsi, uwatoraguye nke aba atoraguye homeru 10. Bazanika hose impande zose z'ingando zabo. Inyama bakizishinze amenyo, bataramara kuzitapfuna, uburakari bw'Uwiteka bukongerezwa abantu, abatera mu giga ikomeye cyane. Aho hantu bahita Kiburotihatava, kuko ariho babambye abifuzaga. Abantu bahaguruka Kiburotihatava bajya Haseroti bahamara iminsi. Igice cya 12. Uwiteka ateza Miriyamu ibibembe, Mose aramusabira. Miriyamu na Aroni banegura Mose kubw'umunyetiyopiyakazi yarongoye. Koko yari yarongoye umunyetiyopiyakazi. Baravuga bati, nukuri Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose Musa. Baravuga bati, nukuri Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose Musa, twe ntatuvugiramo. Uwiteka arabyumva. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bo mu isi bose. Uwiteka atungura Mose na Aroni na Miriyamu ati, nimusohoke uko muri batatu, muze ku ihema ry'ibonaniro. Barasohoka uko ari batatu. Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu, arahagarara mu muryango w'ihema ryera. Ahamagara Aroni na Miriyamu bombi baraza. Arababwira ati, nimwumve amagambo yanjye. Niba muri mwe hazabamo umuhanuzi, mwiyerekwa niho Uwiteka nzamwimenyeshereza. Mu nzozi niyo nzavuganira nawe. Umugaragu wanjye Mose siko ameze, akiranuka mu rugo rwanjye hose. Wowe tujya twivuganira n'akanwa kacu neruye, atari mu migani, kandi ishusho y'Uwiteka ajya ayibona. Nuko niki cyabatinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose? Bikongereza uburakari bw'Uwiteka, aragenda. Cya gicu kiva hejuru y'ihema ryera kiragenda. Miriyamu asesa ibibembe byera nk'urubura. Aroni ahindukirira Miriyamu abona asheshe ibibembe. Aroni abwira Mose ati, databuja ndakwinginze wo kudushyiraho igihano cy'icyaha twakoreshejwe n'ubupfu tukizanira urubanza. Ndakwinginze ye kumera nk'igihwereye kivutse kiboze mu ruhande rumwe. Mose atakira Uwiteka ati, Mana ndakwinginze mukize. Uwiteka asubiza Mose ati, iyaba se yamuciriye mu maso gusa, ntiyakozwa n'isoni iminsi 7. Bamukingiranira inyuma y'ingando z'amahema, amara iminsi 7 abone kuhagarurwa. Bakingiranira Miriyamu inyuma y'ingando, amara iminsi 7, ubwo bwoko ntibwahaguruka, Miriyamu atarahagarurwa. Nyuma ubwo bwoko burahaguruka buva i Haseroti bubamba amahema mu butayu bwa Perani. Igice cya 13. Abatasi 12 bajya gutata i Kanani. Uwiteka abwira Mose ati, tuma abantu batata igihugu cy'i Kanani, icyo mpa Abisiraheli. Ukuri umuntu mu muryango w'abasekuruza wose, umuntu wese ari umutware wabo. Mose abatuma ari mu butayu bwa Parani. Uko Uwiteka yategetse, abo yatumye bose bari abatware b'Abisiraheli. Aya niyo mazina yabo. Mu muryango wa Rubeni hatumwa Shamuwa mwene Zakuri. Mu muryango wa Simeyoni hatumwa Shafati mwene Hori. Mu muryango wa Yuda hatumwa Kalebu mwene Yefune. Mu muryango wa Isakari hatumwa Igaru mwene Yosefu. Mu muryango wa Efraimu hatumwa Hosea mwene Nuni. Mu muryango wa Benyamini hatumwa Paruti mwene Rafu. Mu muryango wa Zebuluni hatumwa Gadieli mwene Sodi. Mu muryango wa Yosefu niwo umuryango wa Manase hatumwa Gadi mwene Susi. Mu muryango wa Dani hatumwa Amiyeli mwene Gemali. Mu muryango wa Asheri hatumwa Seturi mwene Mikaeli.
mu muryango wa Nafutali hatumwa Nakibi mwene Vofusi, mu muryango wa Gadi hatumwa Geweli mwene Maki. Ayo niyo mazina y'abantu Mose yatumye gutata icyo gihugu. Mose yita Hosea mwene Nuni Yosuwa. Mose abatuma gutata igihugu cy'Ikanani, arababwira ati, muzamukire muri iyi nzira ica Inegebu, muzamuke mu gihugu cy'imisozi miremire. Mutate igihugu mumenye uko kimeze, n'abantu bagituyemo mumenye yuko ari abanyamaboko cyangwa ari abanyamaboko make, kandi yuko ari bake cyangwa ari benshi, n'igihugu batuyemo yuko ari cyiza cyangwa ari kibi, n'imidugudu batuyemo uko imeze, yuko itagoteshejwe inkike z'amabuye cyangwa izigoteshejwe, n'ubutaka bw'icyo gihugu uko bumeze, yuko bwera cyangwa burumba, kandi yuko igihugu kirimo ibiti cyangwa bitarimo. Mushire ubwoba, muzane ku mbuto z'icyo gihugu. Icyo gihe cyari igihe inzabibu za mbere zihishiriza. Nuko barazamuka batata icyo gihugu, bahereye mu butayu bwa Zini bageza i Rehobu ihereranye n'urugabano rw'i Hamati. Barazamuka banyura Negebu bagera i Heburoni. Abanaki na Ahimani na Sheshayi na Tarumayi bari bariyo. Heburoni hamaze imyaka 7 hubatswe. Sowani yari muri Egiputa irubakwa. Bagera mu gikombe cya Eshikoli, batemayo ishami ririho iseri rimwe ry'inzabibu. Abantu 2 bariheka ku giti, kandi bazana ku makomamanga no ku mbuto z'imitini. Aho hantu hitirwa igikombe cya Eshikoli. Iryo seri Abisirayeli batumyeyo. Bamaze gutata igihugu bagaruka hashize iminsi 40. Umurongo wa 26 ku gice cya 13, icumi rizana inkuru inshamugongo yacyo, Kalebu abahana. Basohoye basanga Mose na Aroni n'iteraniro ry'Abisirayeli ryose i Kadeshi mu butayu bwa Parani. Babwirana n'iteraniro ryose ibyo babonye, baberekana za mbuto z'igihugu. Batekerereza Mose bati, twageze mu gihugu wadutumyemo, ni ukuri koko ni icy'amata n'ubuki, ngizi imbuto zacyo, ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko, kandi imidugudu yabo igoteshejwe inkike z'amabuye, kandi ni minini cyane. Kandi twabonyeyo Abanaki, Abameleki batuye mu gihugu cy'Inegebu, Abaheti n'Abayebusi n'Abamori batuye mu misozi, Abanyakanani batuye ku nyanja no mu bibaya bya Yorodani. Kalebu ahoreza abantu imbere ya Mose ati, tuzamuke nonaha tuhahindure kuko tubasha rwose kuhatsinda. Maze abantu bari bajyanye nawe baravuga bati, ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu kuko baturusha amaboko. Babarira Abisirayeli inkuru y'incamugongo y'igihugu batase bati, igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane, kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare, kandi twabonyemo abantu barebare banini. Abanaki bakomotse mu bantu barebare banini, twibonaga tubamezeho nk'inzige, nabo bakabona tumeze nkazo. Igice cya 14, Abisirayeli banga kujya i Kanani. Iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Abisirayeli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa, cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka atujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago, ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Baravugana bati, twishirireho umugaba dusubire muri Egiputa. Maze Mose na Aroni bikubitira hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryari riteraniye aho. Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatase icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo. Babwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane. Niba Uwiteka twishimira, azatujyana muri icyo gihugu, akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutsinye bene icyo gihugu. Tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye. Maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose bari mu ihema ry'ibonaniro.
umurongo wa 11 ku gice cya 14 aravuga ngo Uwiteka ategeka ko Abisiraheli bazagwa mu butayu. Uwiteka abwira Mose ati, ubu bwoko buzageza he kunsuzugura? Buzageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo? Ndabateza mugiga, mbakureho umwandu wabo, nkugire ubwoko bubaruta ubwinshi, bubarusha amaboko. Mose abwira Uwiteka ati, Abanyegiputa bazabyumva, kuko wakuje ubu bwoko muri bo amaboko yawe. Babibwire bene icyo gihugu, barumvise yuko wowe Uwiteka uri hagati muri ubu bwoko, kuko wowe Uwiteka ubonwa n'amazi, kandi igicu cyawe gihagarara hejuru yabo, ukajya imbere yabo uri mu nkingi y'igicu ku manywa no mu nkingi y'umuriro nijoro. None niwica ubu bwoko nk'umuntu umwe, amahanga yumvise inkuru yawe azavuga ati, Uwiteka yananiwe kujyana ubwo bwoko mu gihugu yarahiriye ko azabuha. Icyo nicyo cyatumye abwicira mu butayu. None imbaraga z'umwami wanjye ziyerekane ko ari nyinshi nk'uko wavuze uti. Uwiteka ati, ndakurakara. Afite kugira neza kwinshi, ababarira gukiranirwa n'ibicumuro, ntatsindishiriza na hato abo gutsindwa. Ahora abana gukiranirwa kwa base, akageza kubuzukuruza n'ubuvivi. Mbabarira gukiranirwa k'ubu bwoko nk'uko imbabazi zawe ari nyinshi, nk'uko wabubabariraga uhereye igihe baviriye muri Egiputa ukageza ubu. Uwiteka aramubwira ati, ndabababariye nk'uko unsabye, ariko n'ukuri ndahiye guhoraho kwanjye, nuko isi yose izuzura icyubahiro cy'Uwiteka, kuko abo bantu bose babonye icyubahiro cyanjye n'ubwiza bwanjye n'ibimenyetso nakoreye muri Egiputa no mu butayu, bakangerageza ibi bihe uko ari 10 ntibanyumvire. Nukuri ntibazabona igihugu narahiriye basekuruza ko nzakibaha. Nta n'umwe mu basuzuguye uzakibona, keretse umugaragu wanjye Kalebu, kuko yari afite undi mutima, agakurikira uko muyobora muri byose. Nzamujyana mu gihugu yagiyemo, urubyaro rwe ruzakigira gakondo. Abameleki n'Abanyakanani batuye muri kiriya gikombe, ejo muzahindukire musubire mu butayu, mu nzira ijya ku nyanja itukura. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, nzageza he kwihanganira iri teraniro ribi rinyitotombera? Numvise kwitotomba kw'Abisiraheli banyitotombera. Babwira uti, Uwiteka aravuga ati, ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye. Intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu. Ababazwe mwese, abamaze imyaka 20 n'abayisagije, mwese mwanyitotombera. Nukuri ntimuzajya mu gihugu narahirishije kumanika ukuboko yuko nzabatuzamo, keretse Kalebu mwene Yefune na Yosuwa mwene Nuni. Ariko abana banyu bato mwavuze ko bazaba iminyago, abo nibo nzakijyanamo bamenye igihugu mwanze. Ariko mwe, intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu, kandi abana banyu bazamara imyaka 40 baragira amatungo mu butayu. Bazagendana igihano cyo kurarikira kwanyu kwinshi, bageze aho imibiri yanyu izaba irimbukiye mu butayu. Nk'uko iminsi ingana mwatakiyemo icyo gihugu uko ari 40, umunsi uzahwana n'umwaka. Niyo muzamara muriho igihano cyo gukiranirwa kwanyu kwinshi uko imyaka ari 40, kandi muzayemenya ko nabahindutse. Jyewe Uwiteka ndabivuze, sinzabura kugenza ryo iri teraniro ribi ryose riteraniye kundwanya. Bazarimbukira muri ubu butayu, nimo bazapfira. Babagabo bose Mose yatumye gutata icyo gihugu bakagaruka bakabara inkuru y'incamugongo yacyo, bigatuma iteraniro ryose rimwitotombera. Abo bagabo babaze inkuru y'incamugongo y'icyo gihugu, bicirwa na mugiga imbere y'Uwiteka. Ariko Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune abari bo barokoka mu bagiye gutata icyo gihugu. Mose abwira Abisirayeli bose ya magambo, abantu barababara cyane. Bazinduka kare mu gitondo, bazamuka umusozi bawujya mu mpinga bati, dore turi hano, turazamuka tujya aho Uwiteka yasezeranyije kuduha, twakoze icyaha. Mose arababwira ati, mucumurira iki itegeko ry'Uwiteka? Icyo mukora ntikiri bugende neza. Ntimuzamuke, kuko Uwiteka atari hagati muri mwe, mutaneshwa n'ababisha banyu. Muri busange Abameleki n'Abanyakanani mwicwe n'inkota,
kuko mwasubiye inyuma ntimukurikire uko Uwiteka abayobora, biri butume Uwiteka atabana namwe. Maze bo barabisuzugura, barazamuka ngo bajye mu mpinga y'umusozi. Ariko isanduku y'isezerano ry'Uwiteka na Mose ntibava aho babambye amahema. Maze Abamaleki bamanukana n'Abanyakanani baturiye kuri uwo musozi, barabanesha, baraboreza, babageza i Horuma. Igice cya 15. Iby'amaturo. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisiraheli uti nimumara kugera mu gihugu muzaturamo mbaha, mugashaka gutambira Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro, naho cyaba icyo kotswa cyangwa icyo guhiguza umuhigo, cyangwa icyo mutambishwa n'umutima ukunze, cyangwa icyo mutamba mu minsi mikuru yanyu ngo kibe umubambwe w'umuriro Uwiteka neza, mugikuye mu mashyo cyangwa mu mikumbi, uzatamba igitambo cye atura Uwiteka ituro ry'ifu ry'igice cya 10 cya efa y'ifu y'ingezi, yavuganywe n'igice cya 4 cya hini y'amavuta elayo. Kandi uzitegure n'igice cya 4 cya hini ya vino y'ituro y'ibyo kunywa rituranywa n'icyo gitambo cyoswa cyangwa n'igitambo kindi. Ibyo biba byo bituranywa n'umwana w'intama umwe, cyangwa niba ari isekurume y'intama itambwa, uzitegure ituro ryo guturanywa nayo ry'ibice bya 12 bya efa y'ifu y'ingezi, yavuganywe n'igice cya 3 cya hini n'amavuta elayo. Kandi ituro ry'ibyo kunywa uturana nayo ribe igice cya 3 cya hini ya vino, bibe umubambwe w'umuriro Uwiteka neza. Kandi niwitegura ikimasa cy'igitambo cyo koswa cyangwa cyo guhiguza umuhigo cyangwa cyo kuri amahoro ngo ugitambire Uwiteka, ugitamba turane nacyo ituro ry'ibice bya 13 bya efa y'ifu y'ingezi, yavuganywe n'igice cya 2 cya hini y'amavuta ya elayo. Kandi ituro ry'ibyo kunywa uturana nacyo ribe igice cya 2 cya hini ya vino, biba amaturo akongorwa n'umuriro w'umubambwe w'umuriro Uwiteka neza. Uko aba ariko bikorwa ku kimasa cyose, no ku isekurume y'intama yose, no ku mwana w'isekurume y'intama cyangwa w'ihene wose. Uko ibitambo mwitegura bingana, ibyo muzakora kuri kimwe aba ari byo mukora no ku bindi uko bingana, aba ariko bakavukire bose bakora. Ibyo nibatamba igitambo gikongorwa n'umuriro cy'umubambwe w'umuriro Uwiteka neza. Kandi umunyamahanga nasukira muri mwe cyangwa uzabana namwe wese mu bihe byanyu byose, agashaka gutamba igitambo gikongorwa n'umuriro cy'umubambwe w'umuriro Uwiteka neza, uko mugenza nawe aba ariko agenza. Iteraniro ritegekwe ritya, mwebwe n'umunyamahanga ubasukiyemo musangire itegeko, ribe itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose. Uko mumeze aba ariko umunyamahanga amera imbere y'Uwiteka. Itegeko rimwe n'umuhango umwe mu bisangire n'umunyamahanga ubasukiyemo. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nimugera mu gihugu mbajyanamo mukarya ku mitsima yacyo, muzajye mutura Uwiteka ituro ryererezwa. Ku muganura w'irobe ryanyu muzajye mutura agatsima aho ituro ryerezwa. Uko mwerereza ituro mukuye mu mbuga muhuriramo, aba ariko mukerereza. Ku muganura w'irobe ryanyu mujye mutura Uwiteka ituro ryererezwa mu bihe byanyu byose. Umurongo wa 22 ku gice cya 15. Ibyaha by'utabyitumye n'ubikora yihandagaje. Kandi nimukora icyaha mutabyitumye, ntimwitondere amategeko yose Uwiteka yabwiye Mose, ibyo Uwiteka yabategekeye mu kanwa ka Mose byose, uhera igihe yabategekeye no hanyuma yacyo mu bihe byanyu byose. Niba icyo cyaha gikozwe n'abatakitumye, iteraniro ritakizi, iteraniro ryose ritamba ikimasa cy'umusore w'igitambo cyoswa cy'umubambwe w'umuriro Uwiteka neza, baturane nacyo ituro ryo kuri iryo fu n'ituro ryo kuri cyo ry'ibyo kunywa uko byategetswe. Batambe n'isekurume y'ihene ho igitambo gitambirwa ibyaha. Umutambyi ahongerera iteraniro ry'Abisirayeli ryose, bazababarirwa kuko bakoze icyo cyaha batakitumye. Bakazana igitambo cyabo cyo gutambirwa Uwiteka kigakongorwa n'umuriro, n'igitambo cyabo cyo gutambirwa ibyaha, bihongerera icyaha bakoze batakitumye. Nuko iteraniro ry'Abisirayeli ryose n'umunyamahanga ubasukiyemo bazababarirwa kuko ubwoko bwose bwagikoze butakitumye. Kandi umuntu umwe nakora icyaha atakitumye, atamba umwagazi w'ihene utaramara umwaka w'igitambo gitambirwa ibyaha. Umutambyi ahongerera umuntu wajijwe
agakorera imbere y'Uwiteka icyaha atakitumye, kandi namara kumwongerera uwo muntu azababarirwa. Musangize itegeko, ukoze icyaha atakitumye wese kavukiraho mu Bisiraheli n'umunyamahanga ubasukiyemo. Ariko umuntu ukora icyaha yiyandagaje, naho yaba kavukira cyangwa umusuhuke, uwo muntu aba atutse Uwiteka, nuko akurwe mu bwoko bwe, kuko yasuzuguye ijambo ry'Uwiteka agaca ku itegeko rye. Uwo muntu akurweho rwose, azagibwaho no gukiranirwa kwe. Abisirayeli bakiri mu butayu basanga umuntu utoragura inkwi ku isabato. Abasanze azitoragura bamushyira Mose na Aroni n'iteraniro ryose, bamukingiranira kuko bari batarabwirwa uko bamugenza. Uwiteka abwira Mose ati, uwo muntu ntabure kwicwa. Iteraniro ryose rimwicisha amabuye inyuma y'aho baganditse. Iteraniro ryose rimujyana inyuma y'aho, bamutera amabuye arapfa, uko Uwiteka yategetse Mose. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli batera inshunda ku misozo y'imyenda yabo, bagumye kubikora mu bihe byabo byose, kandi badode ku nshunda zo ku musozo wose agashumi k'umukara wa kabayonga. Izo nshunda muzambariye kugira ngo muzitegereze, mwibuke amategeko y'Uwiteka yose muyitondere, mwe gukurikiza kwifuza kw'imitima yanyu nuko amaso yanyu bikunda kubavusha mu isezerano, kugira ngo mwibuke mwitondere amategeko yanjye yose, mubere Imana yanyu yabera. Ndi Uwiteka Imana yanyu yabakuriye mu gihugu cya Egiputa kuba Imana yanyu. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Umurongo wa igice cya 16. Kora, Datani na Abiramu bagoma barimbuka. Kora mwene Isuhari wa Kohati wa Lewi agomana na Datani na Abiramu bene Eliabu na Oni mwene Pereti bo mu Barubeni. Bahagurukira Mose bafatanyije na bamwe mu Bisiraheli. Abatware b'iteraniro 250 bajya bahamagarwa mu iteraniro ibimenywa bose. Bateranira kugomera Mose na Aroni. Barabwira bati, ibyo mukora birahagije, kuko abo mu iteraniro bose arabera. Umuntu wese muri bo Uwiteka akabaga hagati muri bo. Nuko niki gituma mwishyira hejuru y'iteraniro ry'Uwiteka? Mose abyumvise yikubita hasi yubamye. Abwira Kora n'abafatanyije nawe bose ati, ejo mu gitondo Uwiteka azerekana abe abari bo, n'uwera uwo ari we amwigize hafi, uwo azatoranya niwe aziyigiza hafi. Mugenze mutya, mwende ibyotero Kora n'abo mufatanyije mwese. Ejo mu gitondo Uwiteka azerekana abe abari bo, n'uwera uwo ari we amwigize hafi, uwo azatoranya niwe aziyigiza hafi. Mugenze mutya, mwende ibyotero Kora n'abo mufatanyije mwese. Ejo muzabishyiremo umuriro, mushyirireho imibavu imbere y'Uwiteka. Umuntu Uwiteka azatoranya azaba ari uwera. Ibyo mukora birahagije mwa Balewi. Kandi Mose abwira Kora ati, nimwumve Balewi, mbese mwarabisuzuguye yuko Imana y'Abisirayeli yabarobanuriye mu iteraniro ry'Abisirayeli kubiyegereza hafi, ngo mukore imirimo yo mu buturo bw'Uwiteka, muhagarare imbere y'itoraniro mubakorere? Nawe Kora ikakwigizanya hafi na bene wanyu Abalewi bose, none murashaka n'ubutambyi? Icyo ni cyo gitumye wowe n'abo mufatanyije mwese muteranira kugomera Uwiteka. Aroni ni iki ko mumwitotombera? Mose ahamagaza Datani na Abiramu baravuga bati, ntabwo twitaba. Aho uragira ngo biroroshye kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki ukatwicira mu butayu, kandi ugakubitaho no kwigira umutware wacu? Kandi ntutujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki, ntuduhaye gakondo y'imirima n'inzabibu. Mbese urashaka kumena amaso y'aba bantu? Ntituri bwitabe. Mose ararakara cyane abwira Uwiteka ati, ntiwite ku maturo yabo, sinabanyaze n'indogobe imwe, nta n'umwe muri bo nagiriye nabi. Mose abwira Kora ati, ejo wowe n'iteraniro ryawe ryose muzazane imbere y'Uwiteka, wowe nabo na Aroni. Umuntu wese muri mwe azenda icyotero cye agishyireho umubavu,
mwese mubizana imbere y'Uwiteka uko ari 250, nawe ubwawe na Aroni muzanye ibyotero byanyu. Umuntu wese muri bo yenda icyotero cye agishyiramo umuriro, awushyiraho umubavu. Bahagararana na Mose na Aroni ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Kora ateraniriza iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro kubagomera. Ubwiza bw'Uwiteka bubonekera mu iteraniro ryose. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, nimwitandukanirize n'iri teraniro kugira ngo nzirimbure mu kanya gato. Bikubita hasi bubamye baravuga bati, Mana, Mana y'imyuka y'abafite umubiri bose, umuntu umwe nakora icyaha, mbese urarakarira iteraniro ryose? Uwiteka abwira Mose ati, bwira iteraniro uti, nimuhaguruke muve impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Abiramu. Mose arahaguruka ajya aho Datani na Abiramu bari. Abakuru bo mu Bisirayeli baramukurikira. Abwira iteraniro ati, nimuve ku mahema y'aba banyabyaha, ntimugire ikintu cyabo mukoraho, kugira ngo igihano bahanirwe ibyaha byabo byose kitabarimburana nabo. Barahaguruka bava impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Abiramu. Datani na Abiramu barasohoka bahagararana mu miryango y'amahema yabo n'abagore babo n'abahungu babo n'abana babo bato. Mose aravuga ati, iki ni cyo kiri bubamenyeshe ko Uwiteka yantumye gukora imirimo nkora yose, kandi yuko ntagize icyo nkora ku bwanjye. Aba bantu nibapfa urupfu rwa bose, nibaba icyo abandi bantu bose baba, Uwiteka ari bube antumye. Ariko Uwiteka nakora ikintu cy'inzaduka, ubutaka bukasama bukabamirana nabo n'ibyabo byose, bakarigita ikuzimu bakiri bazima, muri bumenya yuko aba bantu basuzuguye Uwiteka. Akimara kuvuga aya magambo yose, ubutaka buri munsi yabo bugabanywamo kabiri, nuko burasama bubamirana n'ab'amazu yabo n'abantu bakora bose n'ibintu byabo byose. Nuko n'ababona ibyabo byose barigita ikuzimu bakiri bazima. Ubutaka bubarengaho, bararimbuka bakurwa mu iteraniro. Abisirayeli babagose bose bahungishwa no gutaka kwabo, bati, ubutaka butatumira natwe. Umuriro uva imbere y'Uwiteka ukongora ba bagabo 250 bosheje imibavu. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Eliyazari mwene Aroni umutambyi akuri ibyotero byabo mu muriro ubatwitse. Nawe usese umuriro muri byo hariya, kuko ibyo ari ibyera. Ibyotero byabo banyabyaha bacumuriye ubugingo bwabo ubwabo, babicuremo ibisate byo gutwikira igicaniro, kuko babituriyeho Uwiteka. Nicyo gitumye bibi byera, kandi bizabera Abisirayeli ikimenyetso. Eliyazari umutambyi yenda ibyotero by'imiringa abitwitswe baturiyeho, babicuramo igitwikirizo cy'igicaniro cyo kubera Abisirayeli urwibutso, kugira ngo hatagira umuntu utari mu rubyaro rwa Aroni wigirira hafi kosereza umubavu imbere y'Uwiteka, atamera nka Kora n'abafatanyije nawe. Eleyazari abikora uko Uwiteka amutegekeye mu kanwa ka Mose. Umurongo wa 6 ku gice cya 17 haravuga ngo Aroni ahongerera Abisirayeli. Bukeye bwaho iteraniro ry'Abisirayeli ryose gitotombera Mose na Aroni riti, mwishe abantu b'Uwiteka. Iteraniro riteraniye kugomera Mose na Aroni. Bareba berekeje ihema ry'ibonaniro, babona cya gicu kiritwikiriye, ubwiza bw'Uwiteka buraboneka. Mose na Aroni bajya imbere y'ihema ry'ibonaniro. Uwiteka abwira Mose ati, nimuhaguruke muve muri iri teraniro nzirimbure mu kanya gato. Bikubita hasi bubamye. Mose abwira Aroni ati, enda icyotero cyawe ukure umuriro ku gicaniro uwugishyiremo, uwushyireho umubavu, ukijyane vuba mu iteraniro urihongerere, kuko umujinya uturutse ku Uwiteka, mugiga igatangira gutera. Aroni agenda uko Mose amubwiye, arirukanka ajya mu iteraniro hagati, asanga mugiga itangiye gutera mu bantu. Ashyira umubavu ku muriro ahongerera abantu, ahagarara hagati y'intumbi n'abazima, mugiga irashira. Abishwe na mugiga iyo bari abantu 4,700 utabariyemo abicishijwe n'ibyakora. Aroni asubiraho Mose ari ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, mugiga irashira. Ku murongo wa 16 igice cya 17 baravuga ngo inkoni ya Aroni irabya.
Uwiteka abwira Mose ati bwira Abisirayeli baguhe inkoni umuryango w'abasekuruza wose uvemo inkoni imwe zitangwa n'abatware babo bose nk'uko amazu y'abasekuruza ari inkoni zose zibe 12 wandike izina ry'umuntu wese ku nkoni ye wandike n'izina rya Aroni ku nkoni y'Abalewi kuko hazaba inkoni imwe y'umutware w'amazu y'abasekuruza wese uzibike mu ihema ry'ibonaniro imbere y'ibihamya aho mbonanira namwe uwo nzatoranya inkoni ye izarabye maze imbere yanjye mare kwitotomba Abisirayeli babitotombera Mose abwira Abisirayeli abatware bose bamuha inkoni umutware wese amuha inkoni nk'uko amazu y'abasekuruza ari zose ziba 12 inkoni ya Aroni iba mu zabo Mose abika izo nkoni imbere y'Uwiteka mu ihema ry'ibihamya bukeye bwaho Mose yinjira mu ihema ry'ibihamya asanga inkoni ya Aroni yatangiwe inzu ya Lewi irabije ipfunditse uburabyo isambuye imeze indozi zihishije Mose asohora izo nkoni zose zari imbere y'Uwiteka azishyira Abisirayeli bose barazitegereza umuntu wese yenda inkoni ye Uwiteka abwira Mose ati subiza inkoni ya Aroni imbere y'ibihamya ibikirwe kuba ikimenyetso kigomora abagome kugira ngo umareho kunyitotombera kwabo badapfa uko aba ariko Mose agenza uko Uwiteka yamutegetse aba ariko agenza Abisirayeli babwira Mose bati dore turarimbuka turapfuye twese turapfuye uwigiye hafi y'ubuturo bw'Uwiteka arapfa mbese twese turaba kurimbuka tugiye kurekera hano tugeze ku gice cya 18 ariko tuzakomeza tureba uko byakomeje kugenda ibijyanye n'Abisirayeli hamwe na Mose ariko ndabona byari Imana yari strict cyane n'Abisirayeli kantu kose bakoze katayishimishije yahitaga ibahana uko ngiye mbibona tuzakomeza rero kureba uko byaje kugenda murakoze cyane Imana ibamugisha naho ubutaha